Ngiyi mpinga, ngiyi mpinga rero, dore aramuvura kabisa. Aramuvura. Amaraso y'isugi. Ngiye kureba aho abana mu mujyi, ariko si ubu ndamenya bashakira he? Ariko si ubu baba baragiye, ubu baba barangaye ku gasi nk'uko nabivuze, baba barikiri i Kigali se? Ndamenya mbashakira aha. Ariko nungutse agatekerezo. Ubu ngubu ngiye kubanza njye kubaza Biza Bishaka, kuko Biza Bishaka yambwiye yuko ari igihe yaba ashobora kuba yaranabyishe, ariko rero nabyo sinabihamya neza. Aha ndabanza njye kubaza Biza Bishaka, arambwira uko bimeze. Nabonye ahanura neza, nitegereza akabona ibintu koko ko biri bugende. Ubu wasanga abizi neza. Reka njye kumureba, ngiye kwa Biza Bishaka. Muraho neza? Yewe mwowe. Byakugendekeye neza? Reka ndakora rwose. Shika, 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 shika. Murakoze. Shika rwose. Mwari muri aho? Wari uje kunshimira se? Oya. None ukiryoshyo n'igihe. Ararwaye, ariko rero reka nkubwire mwana, nanjye uburwayi bwa murumuna wawe burambabaje. Ariko reka nkubwire, humura, umupfumu arabikora neza. Yesu we! Oya, Ujyanye mu bapfumu? Oya, ntabwo ari umupfumu, ntabwo ari umupfumu, ni umuganga. Kandi oya, ngenzi abantu benshi, shyira umutima hamwe, nzi abantu benshi yavuye. Ntabwo ari umupfumu, ni umuganga gakondo, ariko aravura, ndabizi. Tugende ntariba, ariko ataba ari umupfumu. Murumuna wawe. Bavuga si wowe nasanze bafite mu mugezi hahandi bagiye kuvoma? Ni njyewe. Ni njyewe, ni mwebwe mwanguye mu mugezi. Eh, ni byawe mu mugezi cyagiye. Ni ukuri mwarakoze. Buriya urakomeye se? Ndakomeye, ariko iyo mutaza mba narahaguye. Nuko rero Imana imaze iminsi imbwira kuza kugusengera. Reka reka. Eh, ibyo kuwusengera ntibirimo. Kandi ari Imana yabintumye yagusengera kuko ufite imyuka mibi ikugenda hari Ntabwo ikuza amahoro. wasengera garafureri adahari. Garafureri se aragufasha iki? Njyewe ndagusengera. Garafureri yahari. None se ntabwo byaguhiriye, abana baragarutse? Ubu mfite ikibazo, abayobozi bamereye nabi kwa ba bana. None se ko ukaba utinda kuza gufata ubutaha kugira ngo nabo bagende bibagirwe? Biza Bishaka rero, ikintu nashakaga ko wankorera, nashakaga yuko pe umuti wari wakoze, baragiye ntibagaruka, umuti wampaye nta kibazo. Ikintu nashaka Ariko rero iyo ndebye mba mbona ibintu ndimo ntabizi. Ubundi uriya muhungu arankunda. Umuntu tumarana ukwezi, umwaka, nta cyemezo arafata. Ndabona ibi bintu ni ibi bintu ndimo ndabona nta hantu byazangeza, kandi njye nadafata umwanzuro, njye ibi bintu ndabivamo. Bifite nuko nagenda nkibera masera. Si ubwo gukundanye n'umuntu, kandi abahungu b'iki gihe sinzi ukuntu babaye. Ubu ngubu araza akambeshya, yagera hirya akabeshya undi. Si ubwo ibyo bintu byazagera ryari? Umwanzuro, ngiye kwibera masera n'ubundi byose bigera imbere. Naho neza, umeze neza ko wabyibushye? Usa ntiwari unkumbuye? Nari ngukumbuye rwose. Mwakira. Ndishimye, ndishimye. Byiza, ni byiza. Warabyibushye, bagufashe neza. Urabona ukuntu ari kure? Ni kure. Ikintu niba wamfasha, ndashaka yuko wangarurira bariya bana. Abana barabuze. Tanga imbuto aha. Tanga imbuto zenda kwereka aba bayobozi nabo kugira ngo bajye kugendera gakesha aha ngaha nikomeza bishaka rwose. Dore twaravuze, turavuga, turavuga, turaragura, turacuranga, nuko inanga ziravuga, tuhamagara abakuru mwe muratwumva. Dore ngibi byakirwa byanyu muri aho. Ndakumva. Aya ni amaturo yanyu. Uyu muvandimwe yaje hano abasanga kandi mwamufashije ikibazo, afite ikindi kibazo cy'abayobozi n'abana babuze, mwamugarurira aba bana. Agomba kubanza akazana inkumi y'inkoko ifite akaguru kamwe. Rero umugabo wabyumvise ubu ngubu ndaka impinga yakoze rwose. Ugitanga imbuto umukuru uvuze ko abakuru bacu burya dufite abakuru, bavuze ko ubu ngubu rwose batarabona akaguru k'inkoko bitakunda. Inkoko nzayiza n'ingabo. Ubwo ndagufasha kugira ngo wenda abo bana baboneke, ariko nawe kugira ngo abayobozi bashobore ni uko uzana akaguru k'inkoko. Do. Baracyashaka akaguru k'inkoko. Abakurambere bacu abatubanjirije nibo baduha ubushobozi. None se muzehe, wandebera ukamenya abo bana baba bakiriho, ko ntazi ko baba barapfuye cyangwa baba bakiriho? Bingira ngiye mpumeka umwuka mwiza, ko muhobeye wigeze wumva umwuka wanjye ari mu bunu. Ni imyuka y'abadayimoni, ntabwo ari imyuka y'inzoga cyangwa abadayimoni ngewe mfite. Oya, ndagusengera. Ngewe ndi kumva utasengera garafurera ndahari. Noneho nunabyanga ndagenda njye musengera ndi mu rugo, isengesho ryawe ndishyire. Oya, ntusengere kereka kuko ari Imana yabintumye. Oya, wapi. Muri cyanzanye nindangiza nigende. Nagusengera. Oya, njye nagusengera rwose, njye nagusengera. Reka musengere wa mugabo. Njye Mu izina rya Yesu. Njye nagusengera. Yesu we, wa muntu kuko afite n'imbaraga z'abadayimoni. Oya, genda. Reka Cyakora nigende, warakoze ndagusengera kunkura mu mugezi. Ayo masengesho ahubwo nanjye kanigendere niba ari ibyo ngibyo. Ako se aba bana bashyize ibi bipine ahangaha koko? Ntuzi ko n'iby'igaraje ryo mu Gasyata babizanye ahangaha? Cyakora reka niyicarireho mbe nitekerezaho. Mbaza biriya bibazo, buriya ntibaba batangiye kumugendaho? Ati muri iyi minsi buriya bazaza kumusujunjura ahari. Ijamunda. Ndakumva musaza. Shiraho gatatu sha. Shiraho gatatu sha. Shiraho gatatu. Shiraho gatatu. Ijamunda. Iyi nzu nuyigurisha dore umukiriya yabonetse. Amafaranga uramenye urahigwa higwa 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 higwa. Urahigwa higwa higwa amafaranga. Higwa amafaranga turayagabana. Nta kibazo, nzaguhaho muzehe. Dore umukiriya yabonetse, ijamunda. Rero twabiza bishaka. Uyu muntu. Ntuvuge nabi, twageze kwa muganga. Ikizima si uko avura umuvandimwe wawe agakira, hari ikindi. Tugenda ahubwo, tugenda duhe umuti. Muraho muzehe. Yewe, muraho. Mwari muraho. Turaho cyane rwose. Mwahageze. Mugire amahoro, mugire amahoro. Mwahageze. Mwahageze muri amahoro. Ahageze amahoro. Mfite ikibazo, nibyo, ufite ikibazo. Aha turabikemura. Mfite ikibazo rwose, ikibazo cyane. Ahubwo jyewe mbura ye mukigera ku rugo ntabanyemo ikibazo cy'abagenzi. Murumuna wanjye ararwaye, amerewe nabi. Kari kugwa hasi. Rwose ararembye. Nabibonye ye, mugira ngo tugufashe iki rero? Ahangaha ni kwa biza bishaka. Ahangaha rero aha ni ku mpinga, impinga y'abakuru n'abuzukuruza n'abakurambere bose. Aha niho umuti uturuka. Urabanza ukabashimira, urakiraho gatatu. Pu pu pu. Babye. Babyeyi, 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 umugabo rwose dore yaje abasanga kandi arabagana. Afite ikibazo cy'umwana urwaye. Ababyeyi bari kuvuga ko utaragira ikintu babwira, ubashimira ntubashimira, kugira ngo bagire icyo bakubwira cye, kugira bakwakire neza, hari ikintu utanga ahangaha kuri iyi mpinga. Ababyeyi mudufashe rwose. Babyeyi, reka dushyireho duke dufite, turebe yuko impinga yakora, ababyeyi. Barakumva, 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 barakumva kandi bakiriye, dore bashimye. Ye, reka turebe ikibazo cy'uyu mwana kandi turagushakira umuti. Umva, uyu mwana, uyu mwana, uyu mwana, uyu mwana, uyu mwana, dore ameze nabi. Dore rero kugira ngo amererwe neza ni uko muragenda mukazana urushishi mu rubaga neza, mukazana inyama yarwo, igufwa ryarwo mukarubona. Uwo ni umubyeyi mukuru bivuze. Inyama y'umugufu, igufwa ry'urushishi. Harya urushishi? Bashimye ibyo mwabahaye kandi bababwiye. Urushishi? Urushishi. Atari n'igikeri basi? Urushishi. Igufwa ry'urushishi ribaho? Muzahari higa paka muri bonye, dore ko bavuze. Kubera ko bivuze umuganga, urushishi rufite Ntabwo ari igufwa njyewe, dore nzarubona. n'abakuru, ntabwo ari Wasanga nzacakirana n'igishishi cyakora. Dore ngaba rwose, dore. Basi ko atazapfa vuba. Dore uyu mwana ntabwo ari bupfe, ariko urakoze, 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 umukurambere mukuru cyangwa intego rusero. Abashyitsi baje uyu munsi baje neza kandi bazanye amaturo. Dore ngaya, dore ngaya rwose. Ababyeyi mubakire rwose, murakoze cyane. Hanyuma ejo bazagaruke baze tubakorere. Kumva ndakunda cyane. Abazaza ejo ni batandatu bonyine gusa, kandi nyagasi uzabakira, uzabakira, uzakira. Imana zacu ni izi ngizi, dore ngizi rwose, ni ziraguruka nk'ibirere, ziraguruka, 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 ziraguruka. Amaraso y'isugi. Umurunga fambere, umurunga.